Wanjye mba mfite. Yesu nyagasani, karabaye neza. Kameramani. Oya, cyo ari mato. Mu gihe Genda, oya, ntabwo kumvikana. Kingi. Sinabikubwiye hano ntabwo ati jyewe uko byagenda kose inzu nzayisubiramo, yanyirukana nabi, yaninjiza nabi, ngomba kuba mu nzu. Ese mu gihe, ese mu gihe niba Nagiye kunyereka ahantu ibintu byanjye biri, nagiye kunyereka. Ceceka, ni amagambo menshi ushaka. Nose nuko byabaye hari. Ako karimi kawe niko maze guhaga. Ashyira agakata kuvuga ngo twebwe ahantu ntongeye kumwereka, noneho uraje noneho n'ahantu aba. Disco ndabona ntazi. Atahamenya. Kutagenda se? Hano hafi isiko kumva niko. Ibi mwese byo ugira ngo byanakunda afite ibi mwawe nawe ubwiye. Ibi ni ibyo mwa mwana nteze. Dore ko ucitsemo kabiri. Gacika imbavu. Ngo nkubwire. Mbwira nyine. Hahandi. Eh, aho se ni kwanyu? Nyine wa muntu wakubwiye nashyiriye ka gaceri ngo nawe aba yifashisha. Ni umwana. Ajya gusa n'umwana, ajya gusa kwa n'udukuru ariko tw'umwana, ajya gusa n'umuntu ukuze kagaragaza n'umwana. Wowe numubona urahita ubona uwo nawe, nta n'ibintu byinshi, nta n'ibintu byinshi wakarwubwira, urahita umubona uvuge ati n'ubundi ahubwo nubwo twari igihugu wamuha n'ibindi. Nyine mubwire turere nyine. Uranyumvira akora wowe bayo njya kureba njye nawe ahangaha njye ndahazi, hano ndahazi. Ariko kujya gushaka ibyiwe se ntabwo wowe ko mpamvu. Uyu mugabo arashaka iki? Uba wifuza iki ubundi nkawe? Kankore kubona umuntu w'umugabo ashaka. Se ko wagira ngo murahinjira nk'iwawe nk'umuntu uhazi? Kereka asohokanye umuhini. Kandoye umujama. Amasore induru mu rugo rw'abandi, kereka asohokanye nk'umuhini. Hano byakomeye, bya bintu byabaye ingabo. Yewe wowe ukoma. Ni jyewe nyine byabaye ingabo umwana. Ibiki se sheri? Umugabo wanjye aza kunsuruka zohuye. Mureke abana kurya amata. Mbega inshinzi y'umugore, abana kurya amata. Reba ibitenge nturenge, reba ukuntu wambaye, reba uko abana iwanjye nakwereka hano ni iwanjye, wabibonye hano iwanjye ahantu nk'umugore cyane nk'uwo mugore Habimana ahangaha niyo azana ibintu byanjye akabishyira aho agomba kuzana ahangaha, agomba kuzana nkaryo ko ngenda umwana mu ushinzwe iki? Reba ibyo birere, reba agomba kuzana reba, ariko yaje zanjye mba mfite reba. Yesu nyagasani, karabaye neza. Kameramani. Niko wakabiwe, zamanze wiga kwiyitaho. Azamwica, azamwica. Umwana gufata abagabo neza n'umuntu, ariko babanza mwereka Tamwica. Urugo rwanjye aha ni kwande, aha ni kwande wambaye we y'agakecuru, ahanganye n'umugabo wanjye agakecuru kabi we, bazana ibintu bakabinzanira. Ubu wowe ntabwo uzi gufata umugabo neza, ntabwo uzi gufata umugabo neza. Ndamwica, ndamwica. Wese tuzi tuzi. Tuza tuzi. Nyine kubera yuko mfite nyashi zo kumurya we, ko bakenya kukomoka amazuru, ufite iki? Baba ngo mbe neza abakecuru, reka nigire kwa nyabwo ntugarukire iwanjye. Dore ko nyashura zigendera wese. Ntabwo abakecuru bajya banza uri iwawe. Ntuzi gufata umugabo neza, arasohora ibintu akabinzanira. Ariyo ko ndi gutanga keya neza we. Bite? Bite? Jya iwawe ujyane n'umugabo wawe. Ko turajyana? Ubu imitsi yanjye urayiriye. Ndayirya ko nzi kumufata neza, we wamwenye ibyo akeneye. Waba umugabo wawe, nanjye nawe azagaruka nzanira ibyo nzi. Azanzanira umuceri nirire. Mujye mwirirwa mubikobokera, twe twiba twicaye twirire chéri. Niyakire. Wakira n'ubukombe bwawe. Ubu se yakuguriye ko ndi kubona uri muri ubwo bugutiya bumeze nk'intuza? Twirirwa dukenyeye ibitenge. Impamvu bakujugunya n'ibyo bitenge yahambiriye, yakenyeye. Reba uko twe tugenda. Ayiwe. Tuzi gufata abagabo neza. Ahubwo umumbwira ati aracyagukeneye. Niyo iwanyu uvira iwanyu ujyane na cameraman wawe. None se kangubaze. Cameraman, ugende, ndagiye. Ndagiye. Ngo iki wowe cameraman? Ndumiwe, nta n'ikintu nanakora. Cameraman wowe ngo iki hano iwanyu? Uriya mugabo nawe wiza kubera ko afite n'umugore. Njye ntabyo nari nzi ko afite umugore. Ariko kubera ngo naraje arikoreye, yaranzaniye, amfata neza nk'umuntu wiwe. Amanyama, imiceri. Yanyitaho, ahubwo ni ngombwa kubona ngo azanye ngo umugore. Usa nk'iriya rubya azakumarira iki? Azabona ngo azanye umugore. Azakumarira iki? Azakumarira iki? Ubuse azakumarira iki? Simbona uri mu nzu y'ikiraro. Numara gukora yikorera nzanire. Kubera iki? Kuko nturamya gufata umugabo neza. Wabyumvishije? Cameraman, mumvire iwanjye mugende. Bave iwawe wongere winjize. Bave iwawe winjize. Okay, we taha umugabo agaruke. Niwe nkeneye, we sinkukeneye. Ataha umugabo agaruka. Nataha umugabo arongera agaruke. Mbese hari nta kintu amuha, kandi ngenzi gufata neza abagabo. Cameraman, waramfashije kugira ngo urugendo rwanjye rugitangira bizi ukuntu byagenze. Rwose ubu ngubu ndakora iki koko? Ndakora iki? Cameraman nakugira inama, ubwo ashinzwe kugira inama ingo z'iki gihe zabananiye. K'agahinda kanyishe, ndakora iki? Ntabwo urakora. Mbura umwana wanjye, umugabo ambera abeze ampindure icyo ntazi ko mana. None ubwo urakora iki? Agahinda kaba kanyishe. Mbese yaramwirukanye? Nyine arambwiye nase ntabwo dutukanye mu mbwe ngo agiye kuzana reka ibintu byanjye biri nahagera ikintu nkore ntabwo acumbitse iyi ntakama y'indaya ikaba inyandagaye kuri uyu musozi. Yari cameraman wawe, mumvire mu rugo. Ngo ni ntakama. Mumvire mu rugo, mugende mujye kureba Habimana. Ni ntakama y'indaya nyine, usa ntabwo urimo kureba. Rero mumvire mu rugo. Nibura yaba ari no ku mugore unagaragara nibura. Ariko si icyo yakubuze, karitsiye yamburiye ko ntabwo nta kibazo ngo nawe. Yego mukobwa, warashikoye. Ye gace se, ahubwo we koboka banzanire, koboka banzanire banyihere. Cameraman, jyane na n'uwo mugore, mugende mumvire iwanyu. Reka nigendere cameraman, Jyane ndagiye. mumvire iwanyu. Gusa wakoze mu rugendo rwanjye rwose, ujye tuba turi kumwe, ariko uyu munsi bwo ndumiwe neza neza, ndumiwe, ndumiwe. Kamera makuru, kamera da. Wowe kamera nanjye ndumiwe.